Murakoze nyakuba First Lady bansabye kubaganira ku bintu bitatu écoute kuba Christian listening pardon utanga imbabazi gusaba imbabazi hanyuma miséricorde ndagenda nihuta kubera ko muri kuntera inkokora Christian listening écoute gutega amatwi abantu muri iki gihugu bararemerewe pe hari ukuntu umuntu ashobora kugera atya ati mbabarira wacupawe unyumve dore nge ndaremerewe urumva rero umuntu ushaka kubwirira icupa abonye umutega amatwi uko yabameze kose agombe amwifungurire Christian listening bayikora gute nukure ku muntu akaza cyane yakwizeye ukamureka akavuga wenda ukagenda umwankuraje uti nuko komeza rwose nibyo akavuga kugeza igihe we aza kurangiriza yumuciyemo biba bipfuye noneho yarangije uramubaza aka kajambo gusa uti muri ibi bintu mbwiye amasaha abiri icy'ingenzi ubona ni ikihe ahita kibona icyo cy'ingenzi rero nicyo umubwira uti kuko turaba kirisitu nicyo umubwira uti ese iki kintu wareka tukagisabira ahita yemera ni ukuri y'umusabiye ahita yoroherwa ngo kuko abantu bakora Christian listening mwambwiye ekuti bise birasaba ko bikorwa n'abapadri hoya umukristo wese ushaka gufasha mugenzi we ukabikora kandi byafasha abantu benshi bikaturinda gusara tuvuge icya kabiri ko ngo makwirukanka ngo ro pardon imbabazi ngiye mbitwara byombi gutanga imbabazi no gusaba imbabazi ubundi gutanga imbabazi n'ibyo bigomba kuza mbere kuko tubikomora kuri Yesu Kristo niwe watanze imbabazi ku musaraba kandi nta wari wazimusabye nimwe bavuga ngo gutanga imbabazi umuntu atazi gusabye oya yazitanze nta wizimusabye ahubwo baje kuzisaba nyuma ubundi imbabazi setendo pardon don parfait ni imbabazi ni impano gutanze pe ubundi abantu turakingiranye nyuma y'igenocide yakorewe abatutsi abantu twasanze bidukingiranye urufunguzo rw'uwarokotse genocide rufitwe n'uwamukoreye iriya genocide ijya mubwiye ngo ngusabye imbabazi urufunguzo rufungurira uwakoze genocide nabwo rufitwe n'uwarokotse genocide ijya mubwiye ngo nguhaye imbabazi igihe utahuje abantu ibyo uzakora byose ushobora kubabeshya ukabagurira ibintu ukagira ute ariko batahuye ngo baganire bakingurirane ntibishoboka ntuzapfa ushoboye kunga abantu ubwo rero icya gatatu bansabye kuvugaho ndi kujya nihuta ni impuhwe iyo utanze imbabazi bigombe biherekezwe n'impuhwe iyo usabye imbabazi bigombe biherekezwe n'impuhwe ndangirije kuri site mwanyaje kandi nibyo byamfashije gushobora abakirisitu banze n'abandi bose duhura njyewe nababariye umuntu wishe mama yanyishe abantu benshi kuko yari burugumesitiri cyahoze ari komine Karengera mubabariye nibajise buriya yakiriye imbabazi namuhaye bigomba guherekezwa n'impuhwe rero niyemeje kurihira abana be kuko umugore we yapfuye afunze abana be mbarihira amashuri umuhungu w'imfura kuba bari babiri yarangije ibintu by'ubwubatsi barubaka mu kwezi kwa mbere ku itariki 10 nibwo azashyingirwa nzashya kumushyingira umukobwa we yarananduje cyane kuko amashuri yize ni maremare yaje ansekera arangije ati ndarangije rero aje kunyereka diplome kandi ndashaka kuba muganga ndashaka kuba dokiteri ariko ni nabyemeye impuhwe naramufashe ndetse ntiyize muri iki gihugu kuko impuhwe ugomba kugenda ukagera kure navuze ntiyiga muri iki gihugu bazajya bavuga ngo duri wa mukobwa ise yishe nyina wa Padre Baridi ntashobora kuzata baturumatize ntige neza namujyanye hanze ubu mu kwezi kwa kabiri azaba dokiteri ibi nibyo byamfashije abakristo banjye nabo bagira bati mana ibyo padiri mukuru atwigisha nawe nibyo akora nuko batangiye guhinduka ndumva mu magambo makeya ntarengereye urakoze cyane padiri